manze ngusuzano wose uherere kuri no mugoroba mbanze ngubwire kali Blaze Jacobin ndetse na DJ Colombe ni kuri BTM TV of course the place the show reka mbanze mere hano iburyo bwanje Jacobin oui happy birthday thank you so much none umuntu yabyibagiye no munsi cyanshimishije nuko yabyibagiwe nyine ngenge komeza kati meze neza se meze neza ako Colombe ako Colombe jini box ntabwo yabyibagiwe mu bantu babyibutse ahubwo mbere Eh, wabiri abayabishize nkano ngiye mba ntareba. Ha, kolo. Amakaduro cyayakiriza? Eh, ndacyayakira. Ntago telefone yanjye irafunguye. Eh, bakoresha nimero kabisa kama mu karafunguye. Na delivery. Eh, na delivery so. Bakakoherereza dore ko nawe. Zira ipfa kuba ari gift kolo. Kolo nawe rwose cyiza bwo ukuntu wakoramo. Jacobin umunsi wawe wagenze neza na kibazo w'urani. Ah. Bari umunsi nyine wibuka buryo urimo urasazamo. Umunsi ni imyaka myinshi. Uyu munsi wagenze neza nabonye amagambo meza abana yanjye naherukaga kumva umwaka ushize. Ariko bariya. Uri kubirenga imyaka iracyari ibanga cyane. Imyaka iracyari ibanga sha. Nawe numva abakubaza ngo niba none wemerewe nyine cyagiye cyo. Aha ari kunzeza ngo ndabyemerewe ariko igihe ntari imbyemerewe ni ryari. Eh, ah, uracyari mutoye. Ndi cyane wabizi tu ndabizi gahunda ni kilometre reka twite cyane hari amwe mu makuru aba yiriwe n'ubundi ya trendinga nyuma y'uko n'ubundi iminsi birimo igenda isatira weekend ibirori biba ari byinshi ndetse n'ibindi bitandukanye ariko twebwe uno munsi tukaba tugufitiye nyine tubafitiye umwe mu batumirwa bigeze no kukanyuzaho munsi waheruka hano kuri BTN ubwo bari bahari harimo Pifla Pifla ni umwe mu bagabo bafite izina muri hip hop nyarwanda kikaba ari ikintu cyo kwishimira dore ko imyaka igiye kuba myinshi nubwo mbona wenda ibikorwa ari bikeya ariko akaba ari buzanye nyine na Pilato Pilato mushuti wawe pipi ni piswe Alright, reka rero twigarukire mu kanya gatoya niba ufite ikintu ushaka kubwira Jacobin ushaka kutwandikira kuri izo social media za BTN TV Rwanda yaba kuri Twitter ndetse na Facebook angaha kuri Instagram ni BTN TV 2025 cyase 250 ukaba wagira ikintu tubwira kuri uno mugoroba ibi biraza gutuma tumenya ahantu muri ndetse nuko mumerewe ndetse n'ikintu cyose babaza Pifla ndetse na Pilato na abantu babicisha dore ko ama SMS kuri telefone ntabwo turi kuyakira ama SMS ntago turi kuyakira ariko ushobora kohereza ubutumwa bwawe kuri izo mbuga nkoranyambaga ureba kuri screen yawe cyangwa se turaza kubona umwanya ni haboneka umwanya reka tubivuge uko nguko wenda hataza kubura umwanya nitubahe umwanya ngo bahamagare kuri telefone ariko ni haboneka umwanya aba bahamagara baraza guhamagara no ibitekerezo byabo tugereho kabisa alright reka twita cyane n'akaririmbo DJ Colombe bahari nyina meze neza none ndi te tugaruka twigira no mu makuru amwe namwe ndetse twakira n'umutumirwa w'uno munsi Trésor P Fla ndetse na Pilato ni double P n'abagabo bamwe kabisa ubona none icyangwe baje none mugoroba niki ukuntu bimerereka nangire Pilato VPC ni fresh ni sawa nani bikabisa drip ni kwa kundi nyine Neza. Wembe se bitse. Ndo musino neho kabisa ni. Nambaye neza. Kwizina ryiba. Kweli. Ni fresh. Project. Reka dute twihuta cyane dute twihuta bikorwa ubushize ubwo muheruka no mwatubwiye ko ibikorwa ari byinshi nka QM muri gutegura ibintu bitandukanye reka wenda dutangire twivugira kuri project wenda ya mbere tugiye guha abanyarwanda kuri uno mugoroba bamenye ngo byari bimeze gute ngira ngo indirimbo mwese plan B yes reka tubimenyeho byinshi Pilato Plan B ni igitekerezo twageze absent kira ariko ntabwo twari turi kuyo n'umugabo n'umugabo nawe hari ibitekerezo bye byinshi birimo turayikora mbere na mbere tuyaprodinga ari audio tubona bidahagije bitewe n'abafana ibintu badusabaga baratubwira ati niyo ndirimbo ikoreye video kabisa video mwashyize hanze ryari video twayishyize hanze kuwa gatatu ushize ushize wowe ugiye kumara icyumweru cyumweru cyarenze already umunsi turi kuwa kane Yeah. Okay, iyi ndirimbo yo mwa plan ni plan B. Plan B. Plan B. Plan B pifla ya bahaye hibi bitekerezo. Twageze kuganira cyane atuyumva lyrics zirimo aratubwira ati iyi niyo rap dukeneye ya kwa head mugere mukora akazi kandi abashyigikiye kabisa pi bari kodinga aba basore se warahageraga kumubwira mukosora ibi mushiremi ibi ngo ni ibitekerezo nyine duhana turi muri studio hari nk'igihe aba ngaba ko urumva
bafite crew ya absent killer then akaza quiet money yanje so I just before babaga bari gukora ibintu so bakambwira ati bya byiza just ngwino muri studio umve iki so nagira nkumva ibintu fresh cyase nkambwira ati hano flowing ano no buryo cyatabaza kurushaho cyangwa you can change something cyangwa wongera imico ikindi kiri kubura at the end of the day ugasanga bigenze neza kabisa pide ka wenda twigarukire ari ukuntu absent killers arimo na quiet money QM ni joint mufitanye cyangwa as brothers mukora nyine mufashanya mu bintu byinshi bitandukanye po kintu cya quiet money nanjye ubwanye ntabwo hari ibintu byinshi tutarashyira ku murongo fresh n'amasezerano yo gukorana hagati yacu byose ntabwo turabitegura harimo n'abandi bahanzi sibyo ntaratangira kujya nzana nabo mu ma interview nka gutya mwadutumye sibyo kuko nayo ibikorwa byabo ntabwo birakorwa sibyo nayo masezerano n'imikoranire ntabwo yari yaba so nukunza gupushinga gusizina ariko ritaratangira kujya mu kazi fresh so nkuko rero nshobora gufata umwe muri absent killer sibyo cyangwa nkatwara bose hari n'abandi aho bafite igikuru kinini ushobora kugenda ngafata umwe cyangwa babiri tugahita tubashyira muri quiet money aho uba ngo ni nka family man nkuko it's like a family so I hope you go kubera imana mu minsi iri imbere ishobora gucamo kabisa reka twihute cyane pilato ni nakoze audio ni nakoze video iyi ndirimbo ya audio yakozwe na Reza Beat ifite ikorwa n'umu producer bita Vava yahoze akora muri Touch nawe ni umusore urimo urazamuka cyane afite ibikorwa bikomeye cyane uraza kwihera amaso abantu bagiye kureba aka kavideo ndakeka barishi kabisa reka tukarebeho aka kavideo bakise Plan B duhite twigarukira tujya ku muzigo wa kabiri dore ko bafite indi ndirimbo ya kabiri n'ubundi bari kumwe na Apifla aka turahita tugaruka nako tukareba reka tubanze Plan B ni Absent Killers kuri BTM TV The Place The Show Alright, nyuma yuko ubuhanga bw'ibyuma nyine bakiri gukemura ikibazo dore ko indirimbo urareba ugasanga ni nziza cyane ariko iraremereye byatari ku buryo turi kubikoraho mu kanya zose turaje tuzikinyere ni indirimbo ariko baje gutekereza abantu rwose abantu muze kuyireba reka tureke kuri plan B reka tureke kuri plan B twigire kuri project ya kabiri mufite nayo muritubwireho kugira ngo noneho tuzikinye muri mu tuzerekane abanyarwanda ya project ya kabiri ni indirimbo twakoze na CEO wa Quiet Money ni indirimbo twise ntituzagukumbura ntituzagukumbura ni indirimbo buri muntu wese udafite umuntu azakumbura twamushyikirije twamukoreye muri make hari abantu kuri ino si tu mu buzima bw'umunsi ku munsi ngomba utazabese buri wese wabuga kopi yabivuze ni indirimbo abantu tumaze iminsi turi kumva aho ugasanga hafi ya bose baririmbira ibintu bimwe gusa cyane topic ni zimwe twese ntabwo twahora turi mu gashushu shiri nibyo kabisa indirimbo buri wese yiyandikiye verse cyangwa buri muntu wese yanditse verse igitekerezo ni ntoki kandi zinakaze kuko numvise iyi ndirimbo numva inshuro eshatu kugira ngo nyine ijambo ku rindi ndijyane n'irindi igitekerezo nk'uko wari ubibajije igitekerezo nayo kizanye ariko murumva nk'umuntu mukuru narakimushyikirije ndavuga ati igitekerezo uracyumva gute aravuga ati umuntu w'umuraperi mukuru nyine urabyumva hari ibintu na kiriteri nyinshi agenderaho aravuga ati oke twakujyana muri studio niyo wahamagaye producer arambwira ati ngiye mfite producer benshi ariko mu bakora ino proje niyo nzi mishya ni gutyo turapanga muri studio bijya bimeze neza turakora n'ibitekerezo by'abantu benshi bimwe ni nde wabakoreye audio ya ni admin admin aha noneho video video ni same rwanda wa mbere okay numva kabisa ibintu byanyu ni fresh cyane reka wenda twigarukire no kuri QM na Absent Killers wenda mufite izindi project nshyashya zigiye kuza iyi minsi iza cyangwa muraba muduhaye izingizi tuba tuzinjoyinga tuba tuzinjoyinga ariko dutegereze twize mutegereze mwize kabisa dufite proje nyinshi sibyo before izi ndirimbo ebyiri
nimaze igihe gito cyane nsohora indirimbo na Farman na Cashbello ya twateye inkunga na Medo Music Entertainment bariwe Charlotte kuri Medo ndabwo yanjye sibyo uyu munsi ni yo nicaye nkayireba menda kwetuwa sibyo si ukwikina cyangwa kwifana ako ari igihe mukuri kintu wakagati cyo ukoze kabisa kuri audio message iri mu sibyo bayita ibanga ry'ubuzima sibyo ayite audio ni na video byose byakorewe cyane ni lebo ya yo lebo yes ni nde producer urimo irimo producer bita DJ Lil yeah even na Cashbello ndo muririmbye at the same time akaba no producer/producer kabisa ngomba so niwe bari gukoramo nabandi ariko bari welcome ntabo imiryango ifunze n'abashaka abandi bose baza tugakorana nta ribi kabisa ngomba so nkahita ndeba ibyo bikorwa byose ugatumiye kuva umwaka watangira turi mu kazi si nuko abantu badashaka kubyemera sibyo umwaka wose watangiye turi mu kazi nubwo covid yazanyemo ibintu byinshi kica byinshi ariko nyeka ko project nuri ziracyasohoka ni kwa kundi nyine reka wenda twigarukire umuntu ashaka kuza gukorera muri iyo studio birasaba iki yise yabandikira yaba ari umuhanzi cyangwa se producer kuvuga ngo umuntu umuhejwe muri Medo Music Entertainment sibyo ntabwo ari njye because wayo ufite umumanaja bita K so hari ukuntu wenda nashobora gushaka wenda contact za K niwe big boss manaja mukuru Charlotte kuri K ahari hose niba dukurikiye rukundo kuri we cyane rwose umupapa mukuru udufasha so icyo kintu numva bisaba bisa w'umuhanzi ni ukuba gusa ari dope ni ukuba ari dope akaze cyane afite impano itari yo kujyutajyuta sibyo nta kindi kintu Medo Music yagusaba nta amafaranga yagusaba kugira ngo ku managing kuko uri talented sibyo ni ibyo byonyine biba bihagije ni amahirwe akomeye icyo ushaka ni ya mpano yawe iri seriye pana kuza gukina gukinira mu bintu n'ubundi byashowemo n'amafaranga menshi cyane sibyo ni ukuvuga ngo ibitekerezo bifite ku meza ni uko bagomba kumekinga shop bafashe ya talenti yawe bakayishyira ahagaragara ku isoko ikamenyekana bakayicuruza kabisa right ni ibintu byiza cyane mu Rwanda kuko niho umuntu ashobora kwipevera umuntu kubera n'impano ugasanga n'igiceri utanze ni ibintu byiza kandi abana kuko bafanye impano bigaragara hake cyane kabisa mwabagabo mwereka mbashimire mbifuriza umugoroba mwiza ndizera ko n'ubundi izindi moto tujye kuzibasigiramo bazirebe ariko ndizera ko n'ubundi ibindi bikorwa ibara ni karibu ni time kabisa that's your home your second home kabisa ntabwo nagenda ntabasigiye akantu gatoya kabisa straight up and down yo don't for yo byose niho mvuka ni uruvange rw'inyenyeri byose niho mvuka ni uruvange rw'inyenyeri mfite mike nyaka pipe jana staff zana swabbing grill rap wumve rhymes Buster Rhymes ibyuki biri ku isoko amafungo ntuza ni posho mbiri tuvuga kiba twese ibindi byorapa nibyo of course bikorwa ndiyo tubonsinga truck nubwo pi ntakora trapo slengezi byose urabizi pinzi ishyira mapu nubwo hose hazima unyuze hose bataka amashemi yanjye azaka imvura ndi mu mutaka street baracyataka buri hamwe hose ndataka pifa yagarutse abahe rap mwese mwemera ntiwarubara dushonje nk'abatararya dupfanye inzara gi amagi amakuba inzara y'intambara hanze aha ntiwarubara dushonje nk'abatararya dupfanye inzara ubutaka ntiburuka ibimera imvura iheze ibicu zitekera rimwe mu gacu bagacika igikuba bajyaga guca inshuro bukira bagataha imuhira baheze he babaze he nubabona mubabwire bacyure inyana ziri kumena ubabwire uti hari icyo nkuba si imihoro kandi roho yishinja irota inkota iyikinja
ahamfuka uburanga nkaza nk'ininja akaboko karya kabanje kumena amaraso indi biruka bagaciye utirekaye erbic hasi nicaye nkaye mbaye hanyuma nze mba happy Basore bafite flows ziteye ubwoba reka mbashimire turi kumwe mwazanye n'ubundi ndi project reka tubanze twirebere n'ubwo turahera kuri plan B dukurikizeho tuzagukumbura nzagukumbura nanjye wa muntu we kabisa izo ndirimbo eshatu ni dedication ku bantu bakunda hip hop nyarwanda ndetse muri rusange abantu bakunda QM ndetse na Absent Killers yari Pirato ndetse na Pifla kuri BTM TV ikiganiro cya The Play turi kumwe ku munsi w'ejo isaha 12 Blaze Blaze up Hip hop play kuya mubu chakara NY Nyamirambo HIP HOP wanyichi ubuzima nka HIV ubwambere numva B